bacyari zigenewe ubutaka ikirere n'amazi twavuze ubwoko bw'indege zikoreza cyangwa se ubwoko bwa drone zikoreshwa mu gisirikare tuvuze butandatu tuvuze drone zikusanya amakuru twise RQ tuvuze izina zikoreshwa mu gusenya mu kurasa tuvuze izina zikoreshwa nka kamikaze zigenda zikituritsa n'ibisasu zihetse tuvuze na drone zikoreshwa mu kuyobya itumanaho ry'umwanzi n'izikoreshwa mu gutwara ibikoresho bya gisirikare na drone zifashishwa muri marine zino ubwoko bw'amadrones bukoreshwa mu gisirikare. Noneho hakaba uko drones zikoreshwa mu ntambara noneho twarimo tuvuga amoko ya drones zikoreshwa mu gisirikare tubonye types esheshatu. Noneho tugiye kureba uko drones zikoreshwa mu ntambara mu iperereza no gutata iragenda ikagera ahantu igatanga ishusho igafotora igatanga amafoto. Niyo mpamvu turaza kureba mu buryo bwo kwirinda drones uraza kureba se ni gute noneho twakwirinda drone mu gihe twaba dufite ibikoresho byo kuzirinda kuko hari uburyo bwo kwirinda hari uburyo bwabugenewe noneho twibaza mbese ngewe nkanjye umuntu ntafite ubwo buryo bwo kwirinda hari uburyo nazirinda nabwo burahari turaza kubureba akomeje yego. Ese noneho tureba ese telefone cyangwa ibikoresho bya electronic bituma drone ikubona nicyo nanjye nshaka kugira ngo menye yego tukatubireba tubibona cyane mu ntambara nyinshi zitandukanye aho usigaye usanga abantu bifashisha iki cyangwa se abarwana bifashisha drone. Bivuze ngo byanga bikunda umuntu wese agomba kugira amakuru kuri drone yaba ari umuntu uwo ari we wese kugira ngo umenye wese igihe twagize ibitero bya drone cyangwa igihe habaye ibitero bya drone ahantu runaka ushobora kubyirinda gute ufite amakuru ukamenya uko wabyirinda. Kugenzura itumanaho rya wireless single tracking kuba ngo tugiye kureba noneho se umuntu ufite drones za gisirikare zifite ubushobozi bwo gufata ibimenyetso bya telefone kino abantu bacyumva wifi bluetooth cyangwa se radio signals n'izira radio za gisirikare ziba zifite amasinyari ni nakazi shobora igahita yinjira mu rindiro y'umwanzi gaturikiramo ni nkayo nimba wenda sinzirimo zugakira amakuru ni nkayo bicishije uriya mu komanda w'umuyahudi uyoboye muri Gaza nukuvuga ngo yasohotse aho yari yihishe yego ubahita bohereza drone umunyapalestina ahita yohereza drone itigera iranaturika nayo ni kamikaze drone ihita imuhitana wa mukoloneli wari ukomeye uyoboye intambara yo muri Gaza. Niko zikuvuga ngo bashobora gutuma ikagenda hijira mu birindiro by'umwanzi muhanganye gutya ukaba wayituma ku mwanzi ikagira icyo gutwara. Ndetse abasirikare bakunda kuzitwara cyane muri zino ntambara cyane za Ukraine n'Uburusiya za Israel batwara utudrone dutoya uburyo bagatwara kagenda nimba wenda sinzi nimba wararebye uburyo yahayasinywa uriya muyobozi wa Hamas uburyo yapfuye ni ukuvuga ngo bamutumye akadrone kariya kadrone bamutumye kariya kadrone kari gafite kari gufotora karagenda kamugeraho yaragiye nimba wararebye yaragiye gukubita igiti kubera ko abari gatoya kari yafashaka gukubita igiti gahita gakata kari ko gufotora gusa kari connection camera ikonnexe no kumbunda bura nibwo bahise bamurasa kubera kuko bahise bamubona ko kiri muzima bahita bamurasa direct kubera kuko bamureba yego. None ikindi cya gatatu ubushobozi bwo guhungabanya itumanaho izindi twavuze zishobora gukuraho GPS no gutambamira itumanaho ry'umwanzi. Drone rwose zirabikora itumanaho ibihe byiza kuri wowe ukurikiye ni Gospel TV. Twizere ko umeze neza, twizere ko Imana ibarinze aho muri hatandukanye. Tubahaye ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi tugiye kuganira, hari igihe abantu badafite amakuru ahagije. Uyu munsi ikiganiro tugiye kuganira ni ikiganiro kijyanye na drone cyangwa se ubwoko bw'indege zitagira abapilote. Abantu benshi bibaza uko drone zikora, ese ni gute indege ishobora gutwara ikintu runaka idafite umupilote. Uyu munsi rero nibyo tugiye kuganiraho ku buryo burambuye, turebera hamwe ubwoko bwayo, turebera hamwe uko zikora. Reka duhe mugenzi wacu ikaze, turi kumwe muri studio, hanyuma dutangire ikiganiro. Urakoze cyane Mutoni, ko tugiye kubana bwa mbere nitwa Bi. Yego. Tugiye gukora ikiganiro kirambuye kuri drone. Abantu bakunze kumva drone, ukumva drone zitwara amaraso, drone se zidufotora mu makwe, yego, ariko hakaba na drone zifashishwa mu gisirikare zikoreshwa mu ntambara zica abantu. Tugiye kureba n'ubwo bwoko bwa drone ziba zimeze gute,
ariko cyane cyane turaza gutinda ese wazirinda gute. yego byose turabirebera hamwe hamwe. uburyo bubiri turi buze kurebaho, ese wazirinda gute udafite ibikoresho byabugenewe, turaza kubivugaho. Noneho turebe se uburyo bwabugenewe bwo kuzirinda ni ubuhe buryo bukoreshwa, nabyo turaza kubireba. ese zikoreshwa gute, zishobora kurasa umuntu bigendewe ku ki, cyangwa se ushobora kubikoresha gute ukoresheje ikihe kintu, navuga ngo ni irihe koranabuhanga rikoreshwa. Noneho ubundi zishobora zo kwirinda guhanurwa gute, zaraswa n'iki, ese bigenda bite. Mbese turebe muri rusange, cyangwa se iyo ufite ibikoresho by'ikoranabuhanga wenda nka telefone, mashine, ese hari icyo bituma wenda drone zishobora kukubona zikaba zakurasa, ese washobora kuzirinda nta bundi bushobozi ufite. Urugero uri ahantu nkanjye umuntu ku giti cye, ese nanjye nshobora kwirinda drone wenda niba ndi ahantu hashobora kuraswa na drone. Nibyo tugiye kurebera hamwe, hanyuma kugira ngo n'umuntu wese uwo ari we wese wenda ushobora kuba especially ku bantu bashobora kuba mu area y'intambara, cyangwa se n'undi muntu wese ukeneye kugwiza ubumenyi kuri drone abashe kubimenya. Hari n'igihe tuzibona mu makwe nk'uko wari ubivuze, ukibaza ko ari akantu kari kuzenguruka hejuru y'abantu, ugakora gute, bigenda gute. Yego urakoze. Reka twinjire mu kiganiro utubwira drone ni iki. Yego, drone ubundi ni indege zitagira abapilote. Ni ukuvuga ngo ni ubwoko bw'indege ariko zitagira abapilote, cyangwa se bazita UAVs, unmanned aerial vehicles. Ni ibikoresho bigendera mu kirere n'indege, aho zitandukanye n'izindi ndege bo nta muntu uba urimo imbere uzitwaye, ahubwo hakoreshwa icyo twita remote control cyangwa se GPS. Ndetse hari na zimwe zikoresha icyo bwitwa ubwenge bukorana nka AI cyangwa se artificial intelligence. Ubwo ni uburyo bugenda buvumbuka, bugenda buza, ariko ubundi ikoreshwa na remote control. Ukunda kwibana nko mu makwe, umuntu afite remote control imbere akaba yiyobora, ariko icyo gihe aba yireba. Noneho hari izindi zikoresha GPS ku buryo ureba ukavuga ati igeza aha, igeza aha, igeza aha, uticaye kuri mashine wenda ngo ubirebereho. Yego, GPS ni ukuvuga ngo na telefone ifite GPS, ni ukuvuga ngo ushobora kugenda ureba ukabona drone igeza aha, ukabona drone, ibikoresho byinshi bifite ama GPS birahari bitandukanye, ku buryo ushobora kuvuga ati igeze hejuru ya Rusizi, igafotora ukamenya ngo ifotoye hejuru ya station, wenda niba ari station watekerezaga wenda ko igiye kugira. Mbese byose ubugenda uri monitoringa. Yego, na remote control ukuvuga ngo ubugenda uyireba uburyo aho igeze n'uburyo ikora. Hari n'izindi noneho zigezeho zikoresha ama AI, tubaza kugenda tubireba. Hanyuma reka tubanza turebe ubwoko bw'indege zitagira abapilote, cyangwa se ubwoko bw'iki bw'amadrones. Hariho iya mbere dukurikije ni uburyo zubatse. Hari amadrone zigenda zitandukana, hari uburyo bw'uzubatse n'ibyo zikora. Hari drone zifite amapine, matirota drones. Urugero ni nk'iyo bita quadcopter, indi kitwa hexacopter, indi kitwa octocopter. Aya ni amadrone agira gute, afite amapine. Uko zikora rero, zino zigendera ku mbaraga z'amapine menshi. Ni ukuvuga mu yandi iyo ziri kugenda ziba zigira gute, amapine aba yikaraga wenda nk'urwego rutuma zizamuka. Effectively, akoresha nk'urwego zituma zizamuka. Noneho igihe ziri kugenda mu kirere y'amapine yazo aba yikaraga. Imikoreshereze yazo ni ugufata amafoto n'amashusho. Akenshi zino zikoreshwa mu iperereza, gutwara ibintu bito, especially cyane no mu buhinzi no mu bintu by'ubuhinzi, usanga bifashisha zino drones ziba zikoze muri buno buryo bw'amapine. Iza kabiri ni drones zifite amababa, ziba zimeze nk'indege, ukunda kuzibona zitwa fixed wing drones. Urugero hari nk'iyo bita MQ-9 Reaper, ni indege ya gisirikare, zikunda gukoreshwa mu bya gisirikare, ukunda kuzibona wenda nko ku mateleviziyo zarasha ahantu. Nuko zikora zino zikoresha amababa nk'indege zisanzwe, zigatwarwa n'imbaraga z'imashine.
zisanzwe zisunika mu kuvuga mu yandi magambo ziko indege nubwo baba bakoresheje hari mota ariko ziba zifite izo noneho aya mababa nayo aba afite aba contributing mu buryo butuma kugenda kuko naza zindi ziba zifite amapine nubwo bazimonitoringa ariko ziba zifite iki ziba zifite izo zikoresha amababa iyo ngiye ikoresha amababa ziba zifite amababa imikoreshereze yayo cyane cyane zikunda gukora mu iperereza rya gisirikare ifatwa ry'amakuru y'iperereza isuzuma ry'ubutaka butandukanye nizo ushobora kubona bagiye nko kureba ahantu wenda kugenda bagafata nka Bugesera yose bakaza bakareba ese buno butaka bumeze gute especially bagenda bareba uko bimeze yego hanyuma ubwoko bwa gatatu ni drones zifite ipine rimwe zitwa single rotor drones urugero nk'indege ziba zimeze nk'akajugujugu izo niko zikoze ifite ipine rimwe uko zikora zikoreshwa n'iryo pine rimwe rinini riri hejuru ngo zibashe kuzamuka no ngo uko ihaguruka n'ubundi ikoresha rya pine yayo igahaguruka then igafata ikirere nayo igatangira kugenda bagenda bari monitoringa yamaze guhaguruka ndetse ibifite n'utundi dupine kandi gapine gatoya kaba kari nka ku ruhande toujours byose nibigira gutera ibifasha kugira ngo ikomeze kugenda imikoreshereze yayo no gutwara ibintu biremereye ibikorwa bya gisirikare cyane kuko ngo zino zirimo nini zishobora gutwara izo noneho harimo na drone nini zishobora gutwara ikintu kinini ibikoresho bya gisirikare bagenda badevelopa ino technology y'amadrone hanyuma hakaba drone zihindura uburyo zigenda zita hybrid Vito drones izi ngizi zo urugero ni nka drone za Amazon zo gutwara ibicuruzwa nukuvuga ngo technology ya drone kuva yaza igenda ihinduka barashaka kuyikoresha ahantu hose kubera ko urumva nimba izigeze muri Amazon bazikoresha mu gutwara ibicuruzwa zo Amazon ushobora kugura online bakaba bagushira ibicuruzwa bakoresheje iki bakoresheje drone zino ni nka buno bwoko bw'iki dufite muto drone dutwara amaraso mu bitaro bitandukanye bira nabyo ni drone bitwaye imizigo nubwo ari akantu gato y'ibitwaye ariko n'izindi zikoze muri bya bwoko itwara ikintu yakigeza ahantu ikakirekura then igakomeza urugendo rwayo uko zikora zifite ubushobozi bwo guhaguruka no kumanuka nk'indege y'akajugujugu ariko zigafata umuvuduko nk'indege zisanzwe nuko ni drone n'ubundi kubera ko zitwara ibizigo zikayigeza indi ikoreshwa mu twara mu by'amaso ntabwo tumanuka ahubwo tubagenda neza kubera ko baba bakoresha GPS twagera ahantu neza muri ya area ahantu nimba urugero ntabwo baza ngo batiburira amaraso hejuru y'ibitaro baba bafite ahantu hafi ya bya bitaro GPS bigenda ibereka ahantu batiburira umukozi icyo gihe baba bakominitse bakaza kuyatoragura ahandi none se ngewe icyo nibaza aho ngaho tarakomeza ibyo bintu izana cyangwa se n'urugero wenda nk'ibyo warubuze mu bucuruzi ntabwo igera ku butaka zino zishobora no gutaka cyangwa zikagera hasi y'ubutaka biterwa n'uko aho hantu hameze kuvuga ngo baba barabirebye ziba zifite ahantu ushobora kugwa noneho ikanahaguruka byoroshye bitewe n'uburyo bwinshi butandukanye umutekano wayo ibintu byose n'ahantu igwa uko hameze dene cyangwa se ikaza yajya kwegera ku butaka amariko nk'indege igategura cya kintu igakomeza biterwa nuko biba bimeze zino zikunda gukoreshwa cyane mu gutwara ibintu birumvikana zigakoreshwa no mu iperereza ndetse no mu butasi hanyuma turaza kureba cyane mu bice bya nyuma aho tugera tureba drone no zikora zite zirindwa tugana tuvuga amatypes yayo dukurikije none icyo zikora hari drone twavuze hariya zikurikije uko types zimeze uko zikoze hano no hakaba ni uko zikora hari drones z'abakiriya basanzwe zikoreshwa mu kwidagadura no gufata amashusho nta kindi ni mu buryo bw'imyidagaduro uburyo bw'iki usanga ziba zinarindwa ndetse na zikoreshwa n'inkomoko n'ahandi ni drone z'abantu basanzwe bakoresha mu buryo busanzwe na drone z'ubucuruzi zikoreshwa mu buhinzi gutwara ibintu isuzuma ry'imiterere y'ubutaka izo drone nazo zirahari zishinzwe ziba ziri specifique muri ibyo bintu hakaba na drone za gisirikare zikoreshwa mu butasi mu kurasa no gukusanya amakuru atandukanye izi nazo zikoreshwa mu bya gisirikare noneho hakaba na drone zikoresha ubwazo zino zitwa autonomous drones zikoresha ubwenge ubukorano bwa AI cyangwa se artificial intelligence
zigakora nta muntu uzikoresheje baraziporogaramu bisanzwe dene zikagenda zigakora akazi kuko zagatumwe. Zino zikoresha iki? Zikoresha AI. Hari n'indi ikoreshwa mu ntuza mu gusiganwa, nizo bavuze hari zikoreshwa mu buryo bwo kwidagadura busanzwe, izo twavuze zirazo hejuru drone zisanzwe zikoreshwa mu buryo bw'abantu basanzwe mu myidagaduro, mu buryo bwo gusiganwa n'ibindi, n'amadrone ndetse hari n'abazikora mu bintu byose bitandukanye, mu gufotora se abantu bakabajyana ahantu bakirwa bifotora, cyangwa se habaye nk'igiterane kinini cyane cyagutse zikaba zifotora abantu mu bukwe bwiza se zikaba zabufotora, mbese ibintu nk'ibyo nibo bwoko bw'izo drone. Akabiza ubucuruzi, akabiza gisirikare, akaba arizo nizishinzwe gukusanya amakuru mu buryo busanzwe. Hakaba na drone zikoresha ubwazo. Hanyuma uko drone zikora, uburyo ziguruka, zikoresha amapine cyangwa amababa kugira ngo zigere hejuru nk'uko twabivuze. Navigation, uko zigenda zikoresha GPS, kamera, ndetse zishobora kugenzurwa kure, mbese ushobora kuzigenzura zigize gute, ziri kure. Aho ziva ingufi nyinshi zifite bateri, usanga amadrone menshi uko ziba zimeze ziba zifite amabateri, izindi zikoresha essence cyangwa se mazutu. Ibikoresho byazo zifite kamera, zifite radare, zifite sensa ni nka bino bireba hano, wenda abantu baba bageze nko ku gipangu, wenda imodoka yahagera cya giti kizamura, iriya ni sensa. Yego ikumva icyo kintu. Hari n'izifite ino sensa kugira ngo zibone amakuru ajyanye n'aho ziri. Hari no hakaba n'izishobora gukoresha no kwikoresha ubwazo, zimwe twavuze zikoresha AI. Hari izishobora kwigenga zigakurikirana inzira zahawe nta muntu uzigenzura, kuko zonyine ubwazo bakaba bamaze kuzihinzira, ziragenda igera hariya ifata amakuru igaruka, ikagenda ikoresha AI, ikagenda ikabikora ikagaruka. Ubwo nabwo ni ubundi buryo bwa drone. Turakomeje twaba tuvuze uko zikora, uko drone zikoreshwa mu ntambara. Reka turebe no hose zikoreshwa gute mu ntambara. Turagenda kino kintu tugiye kivugaho cyane kubera ko nicyo cyane kizana ikibazo. Wenda iby'ubucuruzi by'iki ni ibintu wenda umuntu ashobora gusoma, ariko reka turebe hamwe kino ese gikora gute, tukimanuke tugere wazirinda gute, byagenda bite, tubitindeho gatoya. Uko drone zikoreshwa mu ntambara, drone zifite uruhare rukomeye mu ntambara za none z'uyu munsi, aho zikoreshwa mu gutata, ubwo no kuva gushaka amakuru, kurasa no gutwara ibikoresho bya gisirikare. Hano dusigaye tubibona cyane mu ntambara nyinshi zitandukanye, aho usigaye usanga abantu bifashisha iki, cyangwa se abarwana bifashisha drone. Bivuze ngo byanga bikunda umuntu wese agomba kugira amakuru kuri drone, yaba ari umuntu uwo ari we wese, kugira ngo umenye wese igihe twagize ibitero bya drone cyangwa igihe habaye ibitero bya drone ahantu runaka, ushobora kubyirinda gute, ufite amakuru ukamenya uko wabyirinda. Abantu wenda ntabyirengagize, turi mu isi y'iterambere y'ikoranabuhanga, ubumenyi bukenewe ku muntu wese. Ubwoko bw'indege zitagira abapilote cyangwa za gisirikare, cyangwa se drone zitagira abapilote za gisirikare, drone zo gutata no gukusanya amakuru kaje guheraho. Urugero hano bavuga nk'iyo yita RQ4 Global HWQ, zikunda gukoreshwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikoreshwa mu gukusanya, mu gukurikirana aho umwanzi ari, gutanga amakuru n'icyerekezo. Ni ukuvuga ngo zikusanya amakuru zikerekana aho umwanzi ari, zigatanga neza n'icyerekezo cy'aho uwo mwanzi ari. Iki nicyo kintu kinabanza cya mbere abantu bagomba no kumenya. Buriya drone, ntabwo drone ihaguruka gusa ngo kujya kurasa. Akenshi drone ijya kurasa habanje drone yabanje gukusanya amakuru, ikabanza kumenya neza ese ni urugero nimba ari umuntu dushaka kurasa, bakaba bazi neza ko ari aho hantu bakoresheje ya GPS nakubwiye. Bamara kumenya neza ko ari hari, bamaze kubona ayo makuru akenewe y'ingenzi, bakabona guhaguruka bakamurasa. Hanyuma icya kabiri, drone zo kurasa no gusenya. No kuvuga icya mbere wumvise no kubanza gukusanya iki, amakuru y'aho umwanzi ari cyangwa se umuntu muhanganye ari. Wamara kuyabona yose n'icyerekezo icyo ari cyo, hakaba no gukurikira icya kabiri, drone zirasa no gusenya. Hano batanga urugero, iyo hejuru twavuze zira zifata amakuru, twavuze RQ4 Global HA
cyangwa se zikoreshwa muri USA zikoreshwa na USA. Hakaba na drone zo kurasa no gusenya, batanga urugero hano MQ9 Reaper nayo TB2 ino ikoreshwa mu kurasa ibirindiro by'umwanzi hifashishijwe misile cyangwa ibisasu. Ni ukuvuga ngo bamaze gutata amakuru y'umwanzi bayabonye, icyo bakora cya kabiri noneho gusa ino ya kabiri yitwa MQ9 Reaper ikagenda ikarasa umwanzi. noneho wenda mbazanga ubwo ubwo iyi ngiyi itwara wenda, ariko tuvuge ngo ibisasu n'ibiki, ni imwe twabonye imeze nka kajugujugu. Yego, ifite wenda bagenda bazikora mu buryo butandukanye, ariko effect yako cyane cyane ziriya zifite zimeze nka kajugujugu zifite amababa, nizo zikunda gukoreshwa mu bintu bya gisirikare. Ndetse usanga no mu butasi bwa gisirikare ziba zikoze muri buriya buryo. Yego, hari izibasha kujya kure cyane, ziba zifite ubushobozi bwo gutwara ibintu biremereye, nkaziba tuvuze z'abanyamerika zikora. Ishobora kuza hano muri kino kirere igafata amakuru muri kino kirere cyacu cyose cy'akarere k'ibiyaga bigari, iri hejuru cyane ku buryo itabasha no kugaragara. Ikoresheje kamera zayo, GPS yayo, igatanga amakuru, ikavuga, igatanga mapu yose uko imeze. Hanyuma noneho zino zirasa rero, iyo umwanzi bamaze kumudetekta bakabona amakuru neza, barayihagurutsa noneho ikagenda ikarasa neza igendeye kuri ya GPS. Ni ukuvuga ngo GPS bamaze kubona ahantu noneho bakayihagurutsa ikagenda. Ino bifite ubushobozi bwo gutwara misile biterwa n'ubwoko bwayo ndetse n'uburemere bw'ibisasu ishobora gutwara. Nicyo gitwara ibisasu byo gusenya, ishobora gutwara nk'ibisasu bishobora cyasenya n'inzu yose bitewe n'uwo muntu cyangwa se nicyo nabo bashaka kurasa aho bari. Hanyuma se mbaze kuri iki ngiki, ntabwo iyo igiteye iyo isigara iri nzima cyangwa nayo ijyana nacyo? Zirimo ubwoko, zino ziragaruka, hari izitera zigasubirayo. Iyo MQ9 Reaper iratera igisasu igasubirayo. Ahubwo hari drone zituriza zitwa kamikaze drones. Kamikaze drones ni drone zo zikoresha batanga urugero k'iyitwa Switchblades 600, n'iyitwa Shahed 136, cyane cyane nk'iza Iran. Zino zikoreshwa za kamikaze, zo zigenda zikituriza. Zino zikoreshwa gute? Zifite ibisasu byiyangiza, mu yandi magambo zo ifite ibisasu bisa n'ibikoremo imbere, iraguruka ikagenda igeraho umwanzi, igashakisha umwanzi, hanyuma ikituritsa nayo ikagira gute, ikaba irakoza akazi kayo, igahita nayo iturika nyine. Kamikaze no jambo kamikaze ryaturutse mu gihe cy'intambara y'Abayapani, bagenda bagenda akarasa n'abakituritsa byose bikagenda. Ubwiyo ni kwikoze nyine, ntabwo ikoze nicyo ishinzwe, ishakisha umwanzi, yamara kumubona ikena igahita iturika na bya bisasu byose yikoreye. Hanyuma hakabaza ubwoko bwa kane, ni drone zo guhungabanya itumanaho, zitwa electronic warfare drones. Zino electronic warfare drones izo cyo zishinzwe no guhungabanya ikoranabuhanga ry'umwanzi cyangwa se itumanaho ry'umwanzi. Urugero haritwa Happy ni ya Israel, ikora muri Israel, n'ikoranabuhanga rya Israel cyangwa se drone ya Israel. Ikoreshwa kubangamira ibikoresho by'itumanaho no kwangiza GPS y'umwanzi. Hano no kuba umwanzi nta kindi bakora, bafata GPS y'umwanzi bakaba bayiyobya. Kuyobya GPS no kuvuga ngo urugero nimba wenda hari drone cyangwa se ikindi kintu cyose kije, zino drone zo zishinzwe no gufata GPS y'umwanzi zikayiyobya, nk'ino yitwa Happy yo muri Israel. Ubu bwoko bwa gatanu ni drones zo gutwara ibikoresho. Yego, urugero hari nk'itwa Black Hawk UAVs. Ikoreshwa mu kujyana imiti, amasasu n'ibindi bikoresho aho abasirikari bari. Iyo drone yindi twavuga gatandatu, turi kuvuga ku madrone za gisirikare cyangwa se ugiye zikoreshwa mu gisirikare. Akaba na drone zifashishwa mu mazi. Urugero ni nk'iyo bita Poseidon torpedo drones. Zino zikoreshwa cyane na Russia. Iburyo ikoreshwa ni ukurasa ku mazi, kurwanya ubwato bw'umwanzi. Ni ukuvuga ngo zino zagenewe gusa kurwanira mu mazi, zikoreshwa n'abamarine
bw'abasirikare. muri make hari izigenewe ubutaka, ikirere n'amazi. Yego twavuze ubwoko bw'indege zikoreza cyangwa se ubwoko bwa drone zikoreshwa mu gisirikare tuvuze butandatu. Tuvuze drone zikusanya amakuru twise RQ, tuvuze izino zikoreshwa mu gusenya, mu kurasa, tuvuze zino zikoreshwa nka kamikaze zigenda zikituritsa n'ibisasu zihetse, tuvuze na drone zikoreshwa mu kuyobya itumanaho ry'umwanzi, n'izikoreshwa mu gutwara ibikoresho bya gisirikare, na drone zifashishwa muri marine. Zino ubwoko bw'amadrones bukoreshwa mu gisirikare. Noneho hakaba uko drones zikoreshwa mu ntambara. Noneho twarimo tuvuga amoko ya drones zikoreshwa mu gisirikare, tubonye types esheshatu. Noneho tugiye kureba no uko drones zikoreshwa mu ntambara. Mu iperereza no gutata zitanga amakuru y'aho umwanzi ari n'uburyo agabye ibirindiro, n'uburyo mu kuva mu yandi magambo zitanga picture yose y'uburyo umwanzi ahagaze, aho wenda nimba aho umuyobozi ari, uburyo bwose zigatanga iyo shusho yose y'uburyo ibirindiro by'umwanzi bimeze. Wenda aho ngaho kiraho hari umuntu ashobora kwibaza, ese umuntu n'urugero ndi mu gihugu kimwe, undi ari mu kindi gihugu, cyangwa se turi mu gihugu twembi, umuntu ashobora kubona umuntu ari mu ntara imwe undi ari mu yindi akoresha drone. No mu gihugu kimwe undi ari mu yego nyine ndabyumva. None okay, wenda turaza kugera ku gituma umuntu ashobora kugaragara, sibyo? Sinzi niba biri inyuma igishobora gutuma umuntu ushobora kubona umuntu neza udafite amakuru yiwe ahantu ari, ariko bakoresha drone ukagira igituma drone imubona. Icyo nshaka kugira ngo tumenye, turaza kubigeraho nyuma. Turabona no mu bikoresho, ariko none igituma imubona irafotora. Twabonye ko ari zifotora amafoto. Uzareba amafoto ya drone ishobora gufotora igatanga ishusho y'ukuntu hameze no hasi, ukuntu hameze, ukuntu ubutaka bumeze. Iyo hari abasirikari rero irafotora rwose igatanga ishusho neza y'uko ibyo bintu bimeze, n'uko ibirindiro byubatse, n'uko byose bimeze. Yego kuko ya GPS cyangwa se ya remote control iragenda ikagera ahantu igatanga ishusho, igafotora, igatanga amafoto. Niyo mpamvu turaza kureba mu buryo bwo kwirinda drones. Uraza kureba se ni gute noneho twakwirinda drone mu gihe twaba dufite ibikoresho byo kuzirinda. Kuko hari uburyo bwo kwirinda, hari uburyo bwabugenewe. Noneho twibaza ngo se njyewe nkanjye umuntu ntafite ubwo buryo bwo kwirinda, hari uburyo nazirinda nabwo burahari. Turaza kuburebaho. Akomeje. Yego tubonye mu buryo uko drone zikoreshwa noneho mu ntambara. Kandi tureba ubwoko bwazo zikoreshwa mu gisirikare, tubonye uburyo butandatu. Noneho turebye uko drone zikoreshwa mu ntambara. Hari izikora mu iperereza no gutata. Zino icyo zikora n'ubundi zitanga amakuru y'aho umwanzi ari, n'uko ibirindiro bye biteye, n'uko byubatse, n'uko bimeze. Icya kabiri hakaba ibitero nyirizina, ko mbese nizikoreshwa no mu gutera. Zitanga inkunga mu bitero byo ku butaka no mu kirere. Ni ukuvuga ngo drone zishobora gutanga inkunga mu bitero byo ku butaka ndetse no mu bitero byo mu kirere. Iyo tuvuze ngo ku butaka no mu kirere, ni igihe mushobora kuba muhanganye n'umwanzi gutya, none drone yanyu ikaba yazi ikabasaidia mu kurasa mu kurasa umwanzi, cyangwa ikagenda ikinjira mu birindiro by'umwanzi. Urugero nk'ino twavuze ya kamikaze, ishobora igahita yinjira mu birindiro by'umwanzi igaturikiramo. Ni nkayo nimba wenda sinzi niba ukurikira amakuru, ni nkayo bicishije uriya mu komanda w'umuyahudi uyoboye muri Gaza. Ni ukuvuga ngo yasohotse aho yari yihishe, bahita bohereza drone, umunyapalestina ahita yohereza drone, ihita iranaturika, nayo ni kamikaze drone, ihita imuhitana wa mukoloneli wari ukomeye uyoboye intambara yo muri Gaza. Niko zikuvuga ngo bashobora gutuma ikagenda yinjira mu birindiro by'umwanzi muhanganye gutya, ukaba wayituma ku mwanzi ikagira icyo gutwara. Ndetse abasirikare bakunda kuzitwara cyane muri zino ntambara cyane za Ukraine n'Uburusiya, z'Abayisiraheli batwaraga utudrone dutoya, uburyo bagatwara kagenda. Nimba wenda sinzi nimba wararebye uburyo Yahya Sinwar uriya muyobozi wa Hamas uburyo yapfuye, ni ukuvuga ngo bamutumye akadrone. Kariya kadrone bamutumye, kariya kadrone kari gafite karaho gufotora, karagenda kamugeraho. Yaragiye nimba wararebye yaragiye gukubita igiti, kubera ko abari gatoya kari yafashaka gukubita igiti gahita gakata. Ariko karaho gufotora gusa, kari konexo kamera ikonexe no ku mbunda. Buriya nibwo bahise bamurasa, kubera kuko bahise bamubona ko kiri muzima, bahita bamurasa direct kubera kuko bamureba. Yego hakaba noneho ni drone. Ikindi cya gatatu, ubushobozi bwo guhungabanya itumanaho. Izo twavuze zishobora gukuraho GPS no gutambamira itumanaho ry'umwanzi.
drone rwose zirabikora itumanaho ryose ikaba yarihungabanya wazuhamagara kandi ako kumva hita byundi cyangwa se itumanaho rikavaho mu buryo kubera drone iri ahanga kubera izo drone zabugenewe icyo twise electronic zimwe zihungabanya itumanaho hakaba indi kwirwanaho no gukingira ibirindiro hari drone zishobora gukoreshwa mu kwirwanaho no gukoresha ibirindiro kivi mwinjiranwe mukaba mwatumanaho drone ikaba yabafasha kuba mwabasha kuvaho muri mbese ikinira umwanzi kagira ukuntu irwana n'umwanzi mwebwe mukabasha gusohoka aha hantu mugakomeza gahunda cyangwa se mukagira uko mwipanga ibindi ni ibyiciro by'ubwato bw'indege drone za swimming zikoreshwa mu mukino wa marine uko nabikubwiye hanyuma reka noneho turebe uko twakwirinda no drone uko wakwirinda drone mu ntambara cyangwa mu bindi bihe yego drone za gisirikare zikoreshwa mu butaka icyo ni icyambere abantu babumve ko ikintu cya mbere kibanza ni ugutata no gushaka amakuru hagakurikiraho kurasa icya gatatu no gutanga amakuru mu ntambara yego mu rwego rwo kwirinda ibitero byazo hari uburyo butandukanye burifashishwa haba n'abantu ku giti cyabo cyangwa mu bihugu biri mu ntambara rusange ni ukuvuga ngo kino ni ikintu tudashobora kugira uko duhunga kubera ko niho ikoranabuhanga rigeze byaba ibihugu byacu byaba iki abantu bose isi yose ni ikoranabuhanga rigezweho kandi rikenewe ahantu hose reka tubanze turebe noneho umuntu ku giti cye udafite ikoranabuhanga iryo ari ryo ryose yakwirinda drone cyangwa urugero uri mu ntambara ariko we iyo tekinoloji ntuyifite niba uri ahantu drones zishobora kugaba ibitero wakwirinda ukoresheje izi ngamba zikurikira tugiye kubwira abantu twitonze kugira ngo baze kubyumva icyambere kwihisha no kwirinda kuba ahagaragara hano turareba utuntu nka tunga icyo gihe ntago GPS yawe iri kugaragara nta telefone we n'ubu ufite nta mashini uba ufite nta kindi kintu gikoresho gishobora gutuma drone ikubona turaza kubirebaho ubwo ni uburyo bumwe iyo tuvuze kubanza kwihisha daboro nuko ikintu cya mbere drone ntipfa kuza buriya bari kubona abantu batekereza ngo drone iraza gusigaye irasa akenshi 90% ubanza kumenya amakuru yawe drone zirasa zibanzirizwa na drone zifata amakuru kugira ngo zigayidinge neza babe bazi neza ngo bagiye kukurasa uraha niyo mpamvu bino biragenda kuvuga ngo drone zikusanya amakuru zirabanza zikayajyana abashinzwe ubutasi cyangwa iperereza bakabanza bakayanaliza barangiza kwanaliza ayo makuru noneho bagahaguruka za zindi zirasa neza zikarasa zihamya ku ntego nimba ari indi yabazanye amakuru yego nimba ari umuntu bakaba bazi ngo ari mu nzu imeze gutya nimba ari ahantu hari bakamenya ngo ari ahantu hameze gutya bari mu cyumba bari kwirinda kugaragara bifasha iki ntukaba ahantu hitaruye cyangwa hisanzuye ni ukuvuga ngo kuri tambarare ahagaragara mu kibuga cy'umupira urahari kuko drone zifite kamera zishobora gukurasa byoroshye kubera urahagaragara wumve neza drone ishobora kuza hari n'ibyo nakuza ziko hybrid ni ukuvuga ngo ikintu gifite ibintu birenze kimwe yego ishobora kuza ifite igisasu ikabanza igafata nk'iminota 30 yo gukusanya amakuru iyo kubonye ahantu horoshye irafotora bakamenya neza ko ari wowe hari drone zifotora zikohereza izo foto bakareba babandi bo kuri remote control bakabona neza ko ari wowe bagahita bakugira gute bakurasa niyo mpamvu ikintu cya mbere ugomba kwirinda kuba ahantu hagaragara kuri tambarare kwihisha yego ubwo ni ukuvuga ariko ntabwo ari umuntu wese ni wa muntu ushakishwa yego urugero wenda uri komanda ufite abantu uyoboye ufite abantu muhanganye ugomba kwirinda kuba ahantu hagaragara ega mutore niyo mpamvu ubona nk'abira ushobora kwibaza nk'uri za Palestina reba nka drone za Israel reba nka biriya bikoresho Israel ifite ariko ishobora kubaho ikabura umuntu burundu umuntu akamara imyaka n'imyaka ndaguha nk'urugero kandi bafite drone ndaguha nk'urugero witwa wari uhoze ari umuyobozi wa Hezbollah witwa Nasrallah Hassan Nasrallah yabaye umuyobozi wa Hezbollah kuva 1992 Israel imushakisha Israel yamufatishije ejo bundi mu kwezi kwa 11 ngira ngo kumwaka ushize hafi imyaka 30 Hassan Nasrallah ni gake
yajyaga ahantu hagaragara ni gake gashoboka. Inzu bamurasiyemo yari muri etaje ya gatatu ubujyakuzimu. Ni ukuvuga ngo biro ye cyangwa se ahantu yakorera activities ni muri etaje ya 4 ariko mu bujyakuzimu. Mbese ntabwo yajyaga ahagaragara, iwe yabaga mu nzu ntabwo yajyaga hanze, yagaragaraga gake mu birori runaka, akenshi ari mu bantu benshi kuko buriya akenshi buriya bya gisirikare mu basivile benshi nabwo ni gake. Byaramufashaga ugaragaye rwose, byabaga ari nko kuzimya buji, ntabwo byabaga byoroshye. Ikindi cya kabiri uzabasanga niyo mpamvu ukunda kubona bipfuka, uzabibona nko muri za Palestine abagabo ntabwo bakunda kugaragara, basiga amaso gusa kugira ngo ninagufotora ntimenye uwo ari we. Yego habemo ya confusion. Nukuba kino baba bashaka ikintu cyo kwimaska kugira ngo nimba umuyobozi ntugaragare, wirinde kujya mu birori, wirinde kujya mu bintu byinshi. Noneho turaza kubibona hari na drone noneho zishinzwe monitoring, drone ishobora kugukurikirana ikagukurikirana ukaba wamara icyumweru kugendaho. Nimba uri umuntu uri targeted bashaka gutagetinga, bashaka gukurikirana. Noneho uri nk'umuntu ugaragara, uyu munsi waje mu birori runaka wagaragaye, uratashira gukurikiranye, ishobora gukurikirana bakamenya izo warayemo, ejo kuzindukaho yo kurikirana bakamenya neza ahantu ugenda. Uraza ugenda ubyumva. Icya kabiri ngo turimo turavuga umuntu udafite ubundi bwirinzi, twaza kubona no ubwirinzi bwabugenewe. Kabiri shaka aho kwihisha mu mazu cyangwa munsi y'ibiti bikomeye kugira ngo kamera za drone itakubona. Nuko ugomba gushaka ubwihisho mu mazu se, mu myobo se, ahantu hihishe hatagaragara mu ishyamba. Izo kamera niba gushakisha ushaka gushakisha ntibagire gute ntibakubona. Gatatu kubera ko drone zirafotora. Yego ni za kamera n'ubundi zirafotora, iyo bamaze kukubona bakaba bagufotoye, twavuga ngo ugomba kwirinda ahantu hari tambara. Handi cya kabiri ugomba guhora wisha, haba mu mazu se cyangwa se ahandi hantu. Gatatu gira ibintu bibangamira infrared, ni ukuvuga ngo ni za signal ziki nk'imyenda itagaragaza ubushyuhe bwawe. Ni ukuvuga ngo hari imyenda ibifite, kuko drone zimwe zikoresha thermal cameras kubona abantu nijoro. Bya byenda bishyushye, bwa buryo uryamye ahantu ushobora gute, hari drone nazo zikoresha za thermometer zikaba zakubona byoroshye, zigendeye no kuri ya myenda wambaye. Yego ikadetecta kugira ngo igutandukanye n'igiti. Nimba uri mu bintu bishyushye ikaba yakura, yamenya ngo iki ni igiti, uyu ni umuntu. Yego. Hanyuma ikindi turakomeje turimo tureba uburyo umuntu ubwiti cye kwirinda ibintu bisa n'imyuka cyangwa amavuta ajya hejuru. Kuvuga ngo tureka tubiremo. Drone zimwe zibona ibintu bikoresheje ubushyuhe kubera ko ya thermometer imagine. Kuvuga ngo nyine urumva umuntu cyangwa se ikintu kiriho gihumeka kiba gitandukanye n'igiti n'ikintu kidahumeka. Rero niba utekereza ko uri nko ku muriro cyangwa se ukoresha ibikoresho bishobora bizamura imyuka cyangwa se imyuka myinshi, ibyo byose hari drone zishiziga gute zibasha kubidetecta. Nimba hari umuriro ikavuga ngo kano gace karatuba, ishobora kuza ikabura umuntu, ariko ikavuga ati igakura niba ubushuhe cyangwa se mbese ni ukuvuga ngo ahari abantu iramenya ngo ahantu hari abantu. Niba batetse iramenya ngo hano hantu hari abantu kubera bwa bushyuhe yakuye cya kirere. Noneho niba muryamye nk'ahantu ku musozi mu ijoro, ishobora kuza igakura igadetekta bwa bushyuhe ikamenya ko ahantu hari ubuzima. Nimba GPS yerekanye ko muri area wenda ino zone, batuma zino drone zidetecta ibintu by'ubushyuhe kugira ngo zirebe swate mwatetse, mwagize mute, activite z'abantu, ahari abantu haba hari ubuzima. Niyo mpamvu bavuga n'iriya myenda ishyuha n'ibiki byose, ku buryo niba wa muntu yashyushye ishobora gukurura ikavuga ati hano hantu niho bari, ku buryo bashobora kutamenya bakaza bakabombarda ahantu hose. Wikwatsa umuriro nijoro cyangwa ukoresheje amatara akabije, kuvuga ngo bino byo biri obvious. Niba uri iruhande rw'imiriro ubwiki rwose drone iri gushakisha irakubona. Turimo turavuga ku bantu badafite ibikoresho, ubwirinzi, kugenda imigendanire itangaje, mbese kugenda
ni erratic movement ntugende mu nzira isanzwe kandi ngo ugende uhindura icyerekezo kenshi ni ukuvuga ngo ugomba kwirinda kugenda mu nzira kubera iki kuko drone zimwe zigira ubushobozi bwo gukurikirana abantu bakoresheje algoritme ni uburyo dukoresha muri programming uburyo ushobora gukurikirana za movement zawe nzira wanyuzemo iyo cyane rero wenda ndagenda nguhingera muri za Palestina niho cyane ushaka gusanga nuriya ntuze wapfuye ejo bundi wari uyoboye Qasim Brigade ya Hamas wa muntu wari uyoboye uriya musirikare wari uyoboye nawe bahoraga bamwitanga umushitsi iyo byari izina rye muri Palestina kubera ko nta hantu yabaga kabiri nta hantu yabaga gatatu kubera iki kwirinda zino drones yahoraga ahindura ibyerekezo kujijisha kuko ngo nimba ugenda mu nzira imwe hari igihe bagutuma drone ikabiri hejuru cyane we ntuyibona igakurikirana movement zawe ikoresheje algoritme bakaguprograma bagashyiramo ya GPS yagenda ikurikirana za movement zawe anytime ukaba wagira gute niyo mpamvu uvuga ngo ugomba guhindagura umuyobozi tugomba kuba mu nzu imwe tugomba kuba ahantu hamwe mu guhore utaha ahantu hamwe ari muba urugero mfite inzu mbaho turi muri ka naho tuba naho turara naho twirirwa no icyo gihe drone ntabwo wazikira ngomba guhinda yego bashobora gutuma ireba algoritme yawe bakaba bamenya ngo se movement maze muri kino cyumweru zimeze gute nimba uri ahantu hamwe icyumweru kimwe cyangwa se ibyumweru bibiri kandi uri umuntu ugaragara aba ari ikibazo niyo mpamvu biba byiza n'igihe uri ahantu runaka hindura ibyerekezo wenda mu majoro nugera ahantu wirinde kugaragara uko wiboneye bitari ibyo ntabwo wabasha kugira gute uko turimo turaba ku bantu badafite ubushobozi badafite ibikoresho badafite ubwirinzi yego ikindi cya kabiri jya wihuta kandi uhindure inzira cyane niba drone yagusanze ni ukuvuga ngo mu yandi magambo hari igihe ushaka arabazibona ushobora kugenda wirukanka gutya ugenda mu buryo niba wamaze kuyibona nawe uyibonye uri hasi ushobora kwirukanka ntiwirukanke mu nzira imwe ugenda wiruka ugenda uzigizaga ushobora kukurasiga guswata kubera ko ntago uri GPS uri kugenda umeze nk'uri kuyivangira noneho ishobora kurasa wenda ikaguswata kimwe n'iyo n'abantu baraswa wirukanse ziri umuntu ashobora kwicara akakurasa ariko wirukanse ugenda ugira gutya ashobora kurasa agira gute akaguswata yego turimo turavuga ko muri ba bantu badafite ubwirinzi kutaba ahantu hamwe igihe kirekire cyangwa se igihe runaka kandi kutigaragaza kugaragaza kwihisha ndetse byanaba byiza niba mutuye hano niba muri nk'ahantu mu ishyamba mukaza mutekera nko mu birometero 3 cyangwa 4 cyangwa se cyangwa se mu kilometero ku buryo ki ahantu muba mugaragaza kwihisha niyo myotsi kuko hari igihe bashobora kuza bakabombarda ka gace kubera ko bagize bitewe n'urugero ushakishwamo ikindi cyangwa hano uburyo bw'ubwirinzi busanzwe ni ugukoresha ibikoresho bipfuka urusaku hashyizwe itanze drone jammer ni ukuvuga hari ibikoresho bipfuka urusaku rwa drone kwirinda byatuma drone idashobora kujya kubona aho uri nimba hari urusaku rw'uburyo runaka bishobora kurudetekita ikagira gute ikarutwara ni byiza no gukoresha ibyo bikoresho bigira gute bidasohora ubu rusaku niba ushobora kubona igikoresho nk'icyo cyagufasha guhungabanya drone igatakaza aho uri ni byiza no kuba bifasha babyita muri anti drone jam yego nabyo ni byiza kubikoresha turacyakomeza hepfo turongera tuvuge ku bintu by'amatelefone ariko reka tubanze noneho twarimo tuvuga ku muntu udafite ubwirinzi umuntu udafite ubwirinzi tubonye ko hari ibintu agomba kwitwararika kutaba ahantu igihe kirekire kwirinda kuba ahantu hari ibikoresho bishyushye runaka no kugira gute no kugenda mu nzira imwe no kutaba ahantu hamwe ngo hagume hari drone zikurikirana abantu yego bakaba bamenya ngo uyu muntu aba hano koko neza relema aba hano niyo mpamvu usanga uyu munsi waraye hano ejo mudukirirwa hariya ejo mudukarara hariya iyo ubaye muri ubwo buzima ntabwo drone ibasha kugira ngo itagufatisha yego kandi cyane kutigaragaza ngo ahantu kuri tambarare yego hanyuma twari tugenda no kurebera hamwe noneho uburyo ibihugu cyangwa ingabo zakwihagararaho kurwanya drones ubu ni uburyo noneho bwo kurwanya ariko udafite ubushobozi twagiye mu buryo bwa tekinoloji yego mu buryo bwa tekinoloji ibikoresho byo guhungabanya cyangwa se jamming devices jamming devices ni ibikoresho bihungabanya nicyo bita za drone ukuvuga ngo drone twavuze ko ijyanwa na GPS yego uramutse ufite icyo twita electronic warfare system
iyo nawe urumva nimba uyikuyeho GPS irahita itakaza icyerekezo yego ntimenya ni nk'indege buri gihe icyo bita busole busole niyo point cardinal igenda iyobora indege ikamenya ngo ngeze hano noneho ino bita electronic warfare system izi mashine zibangamira itumanaho rya drone zikayibuza kugenzura cyangwa se kugira icyo ikora kubera ko iba yatakaje icyerekezo ino GPS byama drones nyinshi zikoreshwa na GPS rero gutanga urusaku rwa GPS ni GPS proofing bituma drone ibura aho iri kujya akaba ikitwa laser weapons intwaro za laser ibihugu nka USA Uburusiya na Israel byateje imbere lasers zishobora gusenya drones hakoreshejwe umuriro mwinshi utera ubushyuhe no kuvuga ngo mu bice bya drone bikayitwika mu buryo bakoresha iyi technology ikoreshwa turimo turavuga uburyo noneho wakoresha technology ya mbere ni ya GPS jama cyangwa se electronic warfare system ubu ni uburyo bwakoresha kugira ngo mu kuyangiza yego iyi technology yitwa laser weapons intwaro zikoreshwa mu kuyangiza hakaba yitwa anti-craft missile ibisasu bihiga drones hari misile zifashishwa mu kurasa drones ziri mu kirere cyane zikoreshwa n'ibihugu nka USA, Iran na China zibana bafite urugero rw'intwaro zikoreshwa nka Iron Dome ya Israel nayo ibasha kurasa drone zigihaguka zikiri kure cyane irazisambura rwose kuva mu niyo mpamvu zayinjira mu kirere cyabo yego urabona bazengurutse n'abanzi ariko kugira ngo urayisise kubarasa ukoresheje drone biragora yego keretse ubushize nibwo nabonye babohereje drone iturutse muri Lebanon muri Hezbollah iza hejuru hasi cyane ku butumburuke bwo hasi nko muri metero 2 hejuru y'inyanja ya Mediterane irakata ijya mu kigo cya gisirikare cyitwa Benyamina nibwo yashyize abasirikare bari muri training irabarasa ngira ngo ariko urumva ariko ngo yari yagendeye hasi ntabwo bayibonye nabwo barazituritsa mu buryo bwose bushoboka kuko bakoresha ya dome yayo irayibona hakaba n'ibikoresho bihanura drone bitarasa drone catcher system hari drones zindi zifite inshunda zitwa nka net zishobora gufata drone mbi no kuyimanura hari n'inyoni zabyigishijwe kurwanya drones cyane muri Netherlands aho bafite igishwi cyitwa Eagle drone catcher zishobora gutwara drone yego ushobora no gutwara drones zikayimanura hasi ubwo ni uburyo bwa tekinoloji inyoni yabo inyoni bakayigisha drone nayo urabona imeze nk'inyoni inyoni yagiye imeze nk'igisiga ikayikubita ishobora kujya gute kugwa hasi ariko cyane ubu ni bwo buryo urumva iyo barayitoza ubwo ni uburyo twarebaga uburyo twarebaga uburyo wazirinda udafite tekinoloji yose noneho tureba tekinoloji ishobora kugira kwirinda drone ni gute wakwirinda drone yica abantu benshi hari ibintu byakorwa kugira ngo drone za gisirikare zitagira ingaruka mbi ku bantu b'inzirakarengane kwirinda gukoresha drones mu ntambara idafite impamvu kuvuga ngo izi ni inama zigirwa abantu ibihugu bikwiriye inama zigirwa ibihugu se bigomba kwirinda gukoresha drone ahantu hari abantu benshi cyane mu ntambara zitari impamvu kuko drone ishobora kugenda wabona wenda niba ubonye wa muntu especially bino ni ibintu bikunda gutakwa na Croix Rouge na Red Cross cyangwa se na UN basaba byibura ibihugu ubwo bagomba kujya bakoresha nibura drone mu gihe runaka bakirinda ko bakwica abasivili kugenzura ibikoresho bya drone AI powered drones kugenzura ikoreshwa rya drone yego byibura ibona uburyo basaba abantu kuki se ushobora gukoresha kuko drone ushobora kuyikoresha ikaba yagenda igica abasivile mu buryo butari ngombwa zikwiye rero kugenzurwa kugira ngo zitabasha kwica abasivile mu buryo budakwiriye harimo kugenzura ibikoresho bya drone AI power drones zikwiriye gukoreshwa ku buryo zitakora ibitero bitagenewe cyangwa se bitagambiriwe neza n'abantu
kuko drones zimwe zishobora gufata ibyemezo bibi cyangwa se zigakoreshwa ahantu habi zikaba zagenda zikica imbaga nyamwinshi. Ibigo bikoresha drones bikwiriye kugira amategeko agenga n'uburyo bugenda busabwa bwa buri munsi ko byibura biriya bigo bikoresha drones byakwirinda kuba byakoresha ibintu byinshi. Kubaka ibikoresho bikingira drones, hano ibihugu bisabwa byibura kugenda bubaka ubwo bwirinzi butandukanye kugira ngo imijyi n'ahantu hari abantu benshi kugira ngo drones zitabatera. Byibura abantu bagomba guhora kubera ko niyo tekinoloji igezeho. Bashobora gukoresha ibikoresho bipfuka ibimenyetso bya GPS, bimwe twise byama GPS, kugira ngo drones za gisirikare zitabasha kubona aho abantu bari. Ni ukuvuga gusa ngo iyo drone itakaje icyerekezo nawe urabyumva, nta bindi yivuye ku murongo iwuvuyeho. Hano hari abantu beza gusa ubundi hari ubundi buryo bwo kurwanya drones, hari gukoresha za balloons, hari ubushakashatsi burimo gukorwa bwo gukoresha za balloons zifite ibikoresho by'itumanaho bifasha guhagarika drone. Buno n'ubushakashatsi bukaba bugeragezwa kugira ngo burebe ko byibura bwazakoreshwa mu guhagarika amadrone. Ikindi ni ugukoresha inkingi zifite ibikoresho by'amashanyarazi. Ubushinwa burimo gukoresha buno buryo drone defense, buno buryo bwa drone kugira ngo barebe ko byibura bwaza gukoreshwa. Gukoresha indege zihiga drones, ubu ni uburyo Uburusiya na Amerika bakoresha, bafite ibikoresho bihiga drones mu kirere, ariko n'ubundi nabyo ziracyari ikibazo, n'ubundi ntibituma zitabageraho. Ni uburyo bwabwubakwa. Reka none dusoreze kuri kino kintu. Yego. Ese telefone cyangwa ibikoresho bya electronic bituma drone ikubona? Nicyo nanjye nshaka kugira ngo menye. Yego. Tukatubirebe kugenzura itumanaho rya wireless, single tracking, kuba ngo tugiye kurebana naho se umuntu ufite drones za gisirikare zifite ubushobozi bwo gufata ibimenyetso bya telefone. Kino abantu bacyumva, wifi, bluetooth cyangwa se radio signals, n'izira radio za gisirikare ziba zifite amasinyari. Ni nazima radio zikoresha signals na radio isanzwe ikoresha signals. Rero drones za gisirikare zifite ubushobozi bwo gufata ibimenyetso bya telefone. Abantu babyumve neza. Wifi, ubwo network, bluetooth cyangwa se radio signals. Kuva ngo ushobora kuza hejuru y'ishyamba cyangwa se hejuru y'imyobo, waba ufite telefone on igakura izo signals ikamenya neza ko hano hari tariki, hari umuntu, effect kubera bino bintu. Icyaka na location. Yego. Kuva ngo akenshi buriya ziba zaje muri location runaka according to GPS, noneho zagerayo zigatangira gushaka amakuru, zigashaka amakuru zigendeye ku bimenyetso bitandukanye n'ibyo twavuze haruguru. Urugero iraje isibona umuntu, iramufotora, ibyo biragaragara. Urugero iraje ibuza umuntu, ariko ibonye ko ubushuhe bw'imyotsi n'ibiki, hari zifite ubwo bushobozi iradetekse. Iraje isibuza umuntu ariko ikubiye network, abantu bakorera hariyo network, bakoresha ibyuma by'ikoranabuhanga, hari sinyale za gisirikare runaka nabyo irabikura, especially ku bintu bikoresho bya gisirikare, ku drone za gisirikare. Bino zirabidetekta cyane. Icya kabiri, zishobora kubona aho telefone iri, kubera telefone ishobora isohora ibimenyetso bihoraho kugira ngo ibashe guhamagara cyangwa kubona internet. Bikura rwose ku buryo bworoshye. Sibyo byonyine, twabonye ibindi haruguru, ariko byibura abantu bagomba kumenya ko telefone ni kimwe, cyangwa iyo mvuze telefone bavuze computer ndetse n'ikindi gikoresho cyose, bavuze icyombo cya gisirikare, kubera byose bikoresha sinyale cyangwa se bikoresha amanetwork kugira ngo bashobore. Rero drone za gisirikare rwose bino bintu bizikurura byoroshye. Ugatanga urugero rwa drone za USA nka MK9 Reaper, zishobora gukoresha software yitwa Nexus 7. Nexus 7 ikurikirana telefone za smartphone zikoresha Android na iPhone. Iki rwose abantu bagomba kubyumva bakabimenya. Ikindi hari cyo bita thermal imaging. Thermal imaging, ubushyuhe bwo ku buriri no kubikoresha. Bimwe twavugaga, umuntu aryamye ahantu, hari izino za gisirikare zishobora kuza mu ijoro ry'umwijima w'icuraburindi,
zikabura umuntu ariko waba uryamye ahantu ushyushye ikaba yadetekita ikamenya ngo hano hari umuntu, cyangwa se ufite igikoresho uzi ko computer telefone iri online cyangwa se iyicanye ifite ubushyuhe runaka irekura, byanga bikunda ifite ubushyuhe runaka irekura. Ibikoresho bya electronic nka telefone, mudasobwa, radio cyangwa se bateri zikoresha ubushyuhe butandukanye n'ubwo ibidukikije irabikurura rero, bitandukanye n'igiti, bitandukanye n'iki, baba barabikoze ku buryo ibikurura. Ikindi drone za gisirikare zifite thermometer cameras, zifite iriya termometer ikurura, ziriya zifite kamera zikurura ubushyuhe, ni infrared sensor, irasensinga nyine, irahumurirwa cyangwa se zishobora kubona ahari ubushyuhe budasanzwe, bityo bikoroha kumenya umuntu ufite igikoresho cya electronic akaba yagaragara cyangwa akaba yaboneka. Hari indi yitwa noneho ubundi buryo yitwa GPS tracking, gukurikirana aho uherereye. Telefone na tablet zifite GPS, global positioning system, biroroshye ku muntu ufite ino telefone. Uzi ko buri telefone ifite global positioning system cyangwa GPS, biba byoroshye rwose. Bityo ubutegetsi bw'igihugu cyangwa ingabo zifite drones zishobora kubona aho umuntu ari, cyane cyane zikoresheje iki, zikoresheje ya telefone, yego, zikayiturakinga mu gihe baba bakurikirana iki, baba bakurikirana wa muntu. Ni GPS tracking, ni ubundi buryo bwa technology. Hakaba na GPS spoofing, guhindura ibimenyetso bya GPS. Ni uburyo drones zishobora gukoresha kugira ngo zihindure ibimenyetso bya GPS zikuyobye, especially ku bantu ushobora kubona wenda ukagira ngo wenda ufite ikibazo, wenda babonye nimero yawe bakaba bagerageza kuyobya ngo babishuwa neza ko ari byiza gute ari wowe, cyangwa se bakakuyobya bitewe n'icyo bashaka kugeraho. Icya gatatu, cya kane plutôt, ni ugufata ibimenyetso by'itumanaho, signals interception. Hari drones zishobora kugerageza kwinjira muri telefone yawe no kumva ibiganiro ukoresheje software ya za gisirikare. Ni ukuvuga ngo ushobora kugutelefona, niyo mpamvu bari abavandimwe bose bagomba kumenya ko telefone hari uburyo bwa software bukoreshwa ku buryo bashobora kwinjira mu mabanga yawe bakumva ibyo ukore, bakumva ibyo uganira. Bino birakoreshwa cyane mu gisirikare ngo bamenye ngo se ni kanaka, kugira ngo hataza kuba ikintu cyo kugira gute cyo kwibeshya. Izo drone rero zishobora kugaragaza kwinjira muri telefone yawe no kumva ibiganiro ukoresheje software za gisirikare. Bino ni ibintu ni projet ko mu gihe kirekire. Urugero bafite umuntu bashaka gukurikirana, bashobora kumukurikirana igihe kirekire, none iyo bamaze gufatisha urugero mu ntambara zo muri Syria na Afghanistan, USA yakoresheje drones za Google Stair zishobora gufata ibiganiro bya telefone no kwerekana aho abantu bari. Buno buryo abantu bagomba kumenya ko buhari, kandi ni uburyo bwicisha abantu cyane. Iyo bagushaka bakinjira mu biganiro biraborohera kumenya ngo ni kanaka koko akunda kuvugira ahangaha cyane, telefone ntiva muri no area ahantu atuye na ahangaha, kubera ko buriya GPS na nino minara birakorana. Kuba mwiri ku munara waberekana ngo ari kuri uyu munara umeze gutya na gutya, hariho metero zinizi, ku buryo bashobora kumenya neza n'inzu urimo, icyumba uryamyemo, ahantu uri uko hameze, biba byoroshye. Icyo gihe rero iyo bamaze kubibona neza, kigira gutuma za zindi zifotora n'ibiki byose kugira ngo bakurikirane movement zabo. Urumva rero ko igikoresho cy'ikoranabuhanga, especially nka telefone cyangwa iki, machine n'ibindi by'ikoranabuhanga, none woroheje akazi cyane, especially kuba uri ahantu hamwe uhora ukoresha cyangwa igikoresho, ibyo none uba woroheje akazi ngo ubashe kuba detected byoroshye. Ariko byibura ibindi byerekezo biragora. Noneho tugiye mu gusoza rero katuvuga muri gute wakwikingira ngo drone itakubona. Twavuze ko guhagarika telefone cyangwa kwifuka, nibyo kandi tuvuga especially nko kuyizimya. Yego, ubwo ni uburyo, ni urugero, funga telefone cyangwa shyira muri airplane mode kugira ngo ihagarika kohereza ibimenyetso bya GPS na wifi. Kuvuga ngo ni urugero, ushobora kuyikoresha gake, ni ukuvuga ngo ubundi ushobora kuyikoresha gake ariko byibura ikazihora irimo airplane
cyangwa se ikaba irimo iki ikaba ifunze kuvuga ngo iyo ifunze cyangwa iriho airplane ntabwo itanga sinyari kumvikana network ntabwo ibiriho ubu turimo turavuga noneho twavuze ku muntu wakwirinda ni gute wayirinda mu buryo busanzwe noneho turimo turavuga ni gute wayirinda ukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga urugero ufite telefone kandi uri ahantu ugomba gutelefona ni smartphone nuyirekera on iratanga ibimenyetso byorohe kugudetekta yego noneho bavuze ni gute ushobora ikintu cya mbere kuyizimya cyangwa se kugira gute kuyishyira muri airplane kugira ngo itohereza signals. Icya kabiri shyira telefone mu gikoresho gipfuka ibimenyetso cyita farid bag kugira ngo itohereza umuyoboro wa radiyo kuvuga ngo hari icyitwa farid bag ni bag ushobora gushyiramo telefone ikaba ifunga ariko ikaba idashobora gusohora ibimenyetso hanze. Icya gatatu niba ushobora kwitwaza telefone igihe cyose uri ahantu hashobora gutangwa ibitero na drones ntugomba mbese mu yandi magambo ntugomba kuyitwara buri gihe ahantu hose ubona ari ahantu ushobora guhingwa na drone cyangwa se drone ishobora kugudetekta byoroshye. Kwikingira thermometer imagining kuvuga ngo niba ushobora kwikingira bya bikoresho bigize guteza bwa bushyuhe kwa kuzamura bwa bushyuhe gutuma drone ishobora kujya gute kukubona nibyo byakorwa gute jya munsi y'ibiti cyangwa mu nzu cyangwa munsi y'inkuta zikomeye kugira ngo kamera za drones zitakubona cyangwa zitumva bwa bushyuhe bwawe kuvuga ngo ni ikibazo iyo ugiye hejuru iyo ugiye ahantu hari expose biroroshye iyo bagutumye zino zihita zidetekta zikaba zatanga amakuru ukagira ikibazo. Ni byiza kuba ahantu mu myobo ukunda kubona bizakesera mu myobo mu nzu z'amakave mu nzu z'inkuta zikomeye kugira ngo nibura ntibadetekte na bwa bushyuhe bwawe. Ikindi ambara kwambara itagaragaza ubushyuhe bwawe ni heat shielding clothes nk'iyo abasirikare bakoresha itagaragaza ubushyuhe cyane. Irindi gukoresha ibikoresho bya electronic cyane nijoro kuko ubushyuhe bwabyo bushobora gutuma drones zikubona hamwe twavuze wenda yego ubwo turimo turavuga ku muntu wakoresha mu bikoresho bya electronic hari umuntu ku giti cye ushobora gushyuha hari ya telefone nayo yongera ubwayo noneho guhindura ibimenyetso bya GPS. Irinde gukoresha telefone cyangwa GPS igihe uri ahantu hatari umutekano. Icya kabiri shyira GPS yawe kuri off mu gihe udakeneye kuyikoresha. Icya gatatu irinde gukoresha internet ya telefone igihe uri ahantu hari intambara cyangwa ahantu hashobora kugabwaho ibitero bya drone. Mu gusoza reka tubwire abantu ngo ni drone zishobora kubona telefone z'abantu. Ni izihe drone zishobora kubona signals cyangwa signal tracking zishobora gutracking. Ni drone yitwa MQ-8 Reaper ya USA, Orlan 10 ya Russia, Harpo ya Israel, Happy Rapt TB2 ya Turkey. Zino zose zishobora kubona zishobora kuba signal tracking. Izindi drone zikoresha thermometer imagining buno zishobora kudetectinga buno bushyuhe hari yitwa RQ Global Hawk, ikitwa Google Stereo ya USA, hakaba na Shahed 136 ya Iran. Zino zose zishobora mu gusoza rero dushobora kubwira abantu uti mwirinde kujya gukoresha telefone cyangwa se gufungura GPS cyangwa se kurimbura umuntu kuko ubona ushobora kuba detected mu buryo bworoshye. Hango ni uburyo abantu bagomba kwirindamo. Kindi bakirinda kuba ahantu hamwe igihe kinini, bakiga guhindura ibimenyetso, kuba ahantu hihishe. Drone rwose ushobora gushaka ikakubura ubasha kwirinda bino bintu. Tubona bano bantu n'ejo bundi Israel irasa uzi ko yaturikije ibikoresho bya Hezbollah. Bariya bari barashatse biriya bikoresho bakoreshaga mu radio bwa kera budakoresha iki bugaragaza byibura kudakoresha ubuno buryo bugezweho bwa GPS. Yego ku buryo bahamagarana ariko birinda gukoresha ibyo GPS. Buriya ni ibintu abantu bagomba kumenya bakabyirinda, especially nka telefone ifite GPS woroheje akazi rwose kuraswa na drone. Nubwo yaba ari umuswa rwose ashobora kukurasa kubera ko wagize gute kubera ko woroheje akazi. Reka dushimira abantu rero. Reka dusoze no kugira ubumenyi. Ibi nanjye nari mbikeneye kubimenya. Murakoze cyane. Reka tugushimire, dushimira n'abakunzi bacu tubabwira ngo mukomeze mudukurikire umunsi ku wundi. Asante sana.